bashize hamwe akera kumba tozurukundo shuti abateza amatwi radio Rwanda mwiriwe mugiye gukurikira ikinamico museke weya mutegurirwa n'umushinga la benevolencia. Mu gice giheruka zana inka yari yarubiye yikomye rutaganira ngo yageze imbere y'abizerwa avuga kari murori. Josiane we yari yateye amatako kwa mudaraza ashaka kwa muhesha kaze yangishije mugenzi we Melody. Aha. Kwa Serumba na Manyobwa se ko mugondo yari hateje umwuka mubi. Byaje kugenda bite? Reka ntangire mwiyumvire. Chode. Muke ubwo tuzakomeza. Wafunde n'igikapu. Yakutavuga kandi ade wompamagaye. Umva Manyo. He? Kora nanyita Manyobwa te kandi? Siryo zina ryawe se ndibeshye. Yego. Ndashaka ngo umpe amafaranga ngezemo nkukurira uburaya mu rugo. Ariko wa mwana we ntugapfe kudakadwa n'ubusa. Ngo umwana. Umwana n'umuruta sate. Nge ndi maraya ni kuvuga. Ariko mana yanjye. Nkubahe nk'umuntu mukuru. Ntegereje ko nawe umfata nk'umwana mu rugo. Wowe uncira ingeso mbi ntigeze kuva navuka. Nukuri reka twe kudamuka tuvuga nabe muke. Fibyase. None se koko mwebwe mujya gutarabuka inzu yose mukayifunga nkaho umurezi w'umwana wanyu ari igisaba. Ikibazo se nicyo? Niba se muba mwakinze nkaba naranuriye imyenda mu cyumba cyanjye ngo itanyagirwa mu kuyimura nyiguha hakagira uhasigara simbimenye ibyo ni ikimenyetso cy'uburaya. Mute naribeshye ndabyemera. Ndagusabye wowe tubide igikapu mu nzu ukuremo iyo kandi wambariye y'imirimo ukomeza akazi sibyo ikosa nari gukoreye kandi ntibidasubira singuma mu rugo rwawe mama umurutasa igikapu cyanjye ngiki ndashaka kugenzura ko nta cyawe ntwaye ubundi nkaguha amahoro tita make tuganire ubuse nibwo bwa mbere wagira icyo utumvikanaho n'umuntu mu butima bwawe ariko nukuri nta kibazo kidakemuka ngo ncishe make tuganire tita make nukuri ubyibutse imburagihe erega muketa na ugerageze kunyumva none se wowe wabonye umugondo w'umugabo wawe ku mutego w'umukode wo mu rugo ntiwabyibadaho koko kuki se utambajije ngo ngusobanurire ukajya kungerekera icyakora narakubwiye nabyo nsige mbikubwiye unshyire hamwe na nyirurugo tuburanye bidafite shinge na rugero koko nge ndabona nsize ruhiye none se koko utagiye mutwe ndagiye nyine ubu ntegereje kunyishyura cyangwa nibunyambuye nabyo bivuge mbimenye mugeze icyo zakabasa zikureke guta umwana kandi yaramaze kukumenyera muke icyo nshaka rero nuko akagira towe mfata ahubwo nuko uva iruhande rw'umugabo wawe utizera ukagira amahoro oya uyu mbwira icyo muketa wakabyara erega nubwo burya ntabikubwiraga uri umwana mwita ntibabinyeretse se eteteka wumva ariko icyambere tugira isuku ikindi ugira impuhwe ku buryo bigaragara ko uzavamo n'umumama mwita ndagenda kandi nabonaga kari kera nshobora kuzagukingira nk'umukobwa wanjye nukuri muke Ndagenda. Umva mama umurutasa. Reka tureke kumara umwanya w'ubusa nyishyura ngende. None se hari ahandi wabonye akazi? Ntaho. Ngenda ashaka amahoro gusa. Akazi nzaba nshaka kandi haguma amahoro. Nukuri reka nkongeze basi. Nkwemereye kukongeza umutini kandi guhera ku mpera z'uku kwezi. Sibyo? Iyo nshuti yawe se ugiye kunyereka n'inshuti iki kigi? None se kunzi neza twabanye ubona ntagira inshuti idasobanutse hirwa ibyo byo ntibishoboka nawe urabyumva reka nawe urahita wemera oya cyo nshaka kukubaza yambara iki ariko nawe ibibazo byawe birasekeje yambara imyenda hari ikindi bambara muri iki gihe se ko ntabwo cyambarimo ndakubaza ni ijipo cyangwa ipantaro ese nibyo wabazaga uko yambara byo urabimenyeshwa uhageze Aha. Hirwa. Duba mugabo. Wa mugabo yagize ate uri yase simbona n'imbaro bukeye. Vuga gahoro buryo umuntu umva bavuga izina rye nubwo yaba ari kure. Reka harani kure cyane ndashobora kumva nawe ntugakabye. Cyangwa ntubona ko ahinduye inzira. None se ubundi yagize ate. Shahirwa. Umuntu bose nabonye kuva navuka. Uri ya mugabo ntajya ava kwizima. Kandi burya ni ikibazo gikomeye. Ko kigingi rwose. Wakumva uvuga ngo kuva wavuka yagira ngo ufite imyaka 80. Ariko sindi na muto kutamenya ikibonere n'ikitaboneye. Sino kugukirensa ngamije ariko ntunyumve nabi iki gihe. Naho kubyambara ubukeye no kutava kwizima byo.
Ndatekereza rwose uheruka inzira muki. Ubwo se urashaka kuvuga iki? Ko mfite amakuru avuga ko yatangiye guhinduka. Ye? Ubwo si wayabwiwe nande? N'umuntu umuzi neza kandi bahorana, umugore we. Icyakora niba warabwiwe na nyina ndatwa, mbasha kwemera ko byaba bifite ishingiro da. Hii, ngo yagize atyo rwose batangiye gusubiza ubwenge ku gihe. Ese uko nari muzi niba asigaye agerageza gushyira mu gaciro, ugira ngo si intambwe ikomeye. Si ubundi umuntu yabatekereza ko ari we ufite ukuri wenyine, azi ko ataba ku isi wenyine, akumva bizamugeza ku ki. Bariho benshi ariko bafunganye mu mitekerereze yabo nk'uko hirwa. Yewe, icyakora bivuze neza baba bafunganye mu mitekerereze. Ntangira usuzi muri club na kera tukiri kumwe. Ndazizi. Gusa icyiza ni uko twagiye tuganira, tungurana ibitekerezo buri wese agahabwa umwanya uhagije, amaherezo bakaza kumenya ukuri. Erega burya ku kibazo runaka, kuba aboneka imyumvire inyuranye si igitangaza. Si igitangaza nyine. Kuki se abantu banyurana ku bindi, ku mitekerereze ntibibeho? Si nibyo se. Kandi si n'ikibazo ubwabyo, kuba abantu batabona ibintu kimwe ahubwo ni amahirwe. Suko se. Ikibazo kibaho, iyo abafite imyumvire inyuranye ku kintu batabashije kubona umwanya ngo buri wese avuge uko abyumva. Ibyo birumvikana ko nta kuntu bitatera ipfunwe apfukiranwe iyo bibayeho. Ni ipfunwe gusa se ko aho rivutse amaherezo rikurura amakimbirane cyangwa ubugizi bwa nabi. Erega kubaha imyumvire ya buri wese bituma nta wumva ko ashyizwe ku ruhande ngo azava ashakisha gukemura ibibazo akoresheje amayira mabi. Icyo kirumvikana rwose. Cyane cyane burya ku bintu bijyanye n'uburenganzira bw'ibanze bukenerwa na buri wese. Ni ngombwa ngo ufite igitekerezo wese ahabwe umwanya avuga uko yumva ibintu nuko abyifuza. None se ko abantu bavuka bareshya hirwa akundi byagenda. Samvu baranyibye baranyibye we baranyibye baranyibye amafaranga rebere neza rebe bakubye amafaranga yawe imana izo ntabwo banyibye nashyize ahandi iyo babanyibye bari kuba bampemukiye bo gateterwa se bise mwabagaho mwe ko mbona mwihungura mwiriwe yirega kwa Amahoro. Wiriwe nawe muzatsinda. Wirega kwa. Niko nturutse hirya hari ya mbona muzatsinda yihungura ndibaza ni ari kimutondagiye bigenze bibi. Eka nta kibazo da. Ntacyo rwose. Oya mugabora. Niko uramije iki muzatsi. Ntacyo. Muzatsinda arashaje ho gato. Uzuko arankuye umutima ngo baramwibye kandi ahubwo yibagiwe aho yabitse. Yewe kwibagirwa se ahubwo ntibiba kuri buri wese. Yego rataga kwa. Ese wari wikanze ko bakwibya ngaho muzatsi? Ari uvuga umutungo wese uko ubizi. Umva ko. Ngo nta muguzi ase. Mugujije wanyuma muzatsi. Waguze hari umusanzwe unzi w'ubusambuga kwa. Muguze twumve kwa. Ndabigusabye. Mba ari umuguzi. Yewe reka mwihorere buriya amafaranga ye atanashaka kuvuga afite urubanza. Ahubwo ibyo. Kutagaragaye mu ntambiruka asamvuta. Yewe. Ni kurya munsi nagiye kubona mbonanye nange urwirungu ifashwe itengurwa. Bese. Nuko nyiruka njya gushaka veterineri. Ana ntawe kivandimwe. Nuko ye. Savuva ari kubinyana yoroyewe. Rwose. Ubu nta kibazo ifite. Yewe. Twagize inama nziza bitabaho. Ndabeshya muzatsi. Oya rwose ntubeshya Sambu. Ari bubikubwire. Mu byo twavuzeho twavuze no ku ntambwe utabera bugezeho. Abizerwa babizerwa ko. Rwose oya abantu benshi bishimiye uko bakora imirimo yabo rwose nibyo na benshi mubikanga guhamagarwa bahamye ko bamaze kumenya imikorere yabo bagiye bitabana icyizere rwose uziko ari byiza Anastasia wanjye si bwo aheruka kubita bagatanga ubuhamya ntihatanye umutima utuje kandi muzi ko ubusanzwe yatekereza ko ubutabera buboneye buri kure yego so utashima barabizerwa ninde mwabagabo umva batanga umwanya uhagije hari uregwa n'utanga ubuhamya bose bakisanzwe utyo rwose kandi mu magambo bakoresha nta marangamutima bagaragaraho rwose njye biriya hari ikintu mbibona mu kindi rero igikitse muntu wanyira imbibi yewe twifitemo ubushobozi bukomeye bwo gukemura ibibazo byacu cyane ariko uzi kubona muri twa bantu nk'abariya bakorera mu mucyo ku buryo n'abari bafite impungenge babo ku mutima ntakubisa rwose ahubwo uvuze abaho ku mutima unyiruta rutaganira rwa munyemanzi yatanze ubuhamya nta muzusu rwose buriya abantu bafashe urugero rwe umuntu abitaba ari byiza rwose bivugwa se ndeka buriyo ntekereje abantu nka bamugenga kananga n'abandi bahunze ubutabera bakagiye gihera kubaho nabi numva mbabahe rwose None se umeze ute mbaruke ntumbwire uti ndarwaye nafashwe ntya wishe umubyizi nange utuma nkwica atumye wica umubyizi se uhagumanye nange kuyigire mu mirimo gusa nk'aho induta oya ntikuruta
ariko ikubeshejeho mbaruke none se nari kureka kugutekera kandi ukeneye gufungura icara rero nkubwire yaranda ndakumva sinagushatse ukiri inkumi yewe amabera ashinze nigeze nkwemukira kugeza ubu koko yewe mbaruke naba nkubesheye urumva rwose utarigeze umpemukira nubwo ngo ntazibana zidakomanya amahembe uzabe intwari rero iyo mvugo yawe ihesha iki mbaruke ubwo ni amahoro ko numva uvuga nkuvuga ya nyuma maze rero buriya rwa minega ambamo amafaranga urumva ibihumbi 15 ariko se wansobanuriye icyerekezo cy'ibyo umbwira mbaruke hari aho wenda kujya se kwa Makambaza ujye wibuka ko ari twe duheruka kubatwerera ubwo bashyingiraga mwishywa we urumva ndabyumva ubwo rero baturimo akabindi k'inzoga ariko se kirenge andimo 2700 ntazabihera nuzabikurikire bunoza nde murimo 3 urumva ndakumva hanyuma rero uzaciriya ntuntu yo hafi y'ingarane usakume na kamara masenge urugwagwa ruzavamo ruzakemura ikibazo baruke urabizi nutanyumva nanjye ndivumbura sinongera kukumva urumva ibyo bije bite se kandi none nturi umugabo wanjye ntufite inshingano zo kunyumva ubwo se nagufasha nte niba hari ibibazo ufite nturimbwire ibibazo ndabifite byo uteze kuzabibwira nde wundi usibye njyewe gusegura abandi bateretse imfizi njye nteretse intimba nyiranda ndiho ntariho ihangane mugabo wanjye uhangayikishijwe n'iki se ngo ngufashe erega nta kindi ihamagarwa ryanjye imbere y'abizerwa ndumva ritazasiga amahoro ese nibyo icyo bagendereye se ko ari ukumenya ukuri kandi ko ntawe bahutaza cyangwa ngo bamuzingitirane uzabita buvugisha ukuri gusa hari ikindi kuri se aha ihangano uhagarare ikigabo ni ukuri mbaruke kandi ndabikubwira nk'uwo banyuze imbere nzi ko bakorera mu mucyo pe ego data wambyaye ibi ni ibiki gihaye watwumvirizaga wagize hano ryari fata iyo mbwa yawe se nyine ubwo w'imyoza ubwa gatatu wivugisha burya nakumvaga urashaka iki se ngo bakigure ugende narenje gusuhuza mugenga uwakubwiye ko ari hano se nyine none zo kwimbwa yamushatse hose ikamubura none iromboreje hano kuko asanzwe uhagenda ikibazo mwaba mufite ni muke yibaze naho rero mugenga ntaho arigende kandi nzumva uvuga amazimu tuzaba babiri kubitiriza tahize umutahure ndagutekera inturo umenye ntunyoherereze imbwa mu nzu gihari ahubwo nagira agira yirukane ntundekere imbwa isohore mugenga ariko kubitiriza yeye sama hano ushaka noneho reka tuyotere sha ndagushyira ikimenyetso utazibagirwa iyo ntebe niyo kibaho ntutere amahane mbaruke oya ndeke urande kura nkwereke ntutere amahane ntutere amahane ni nagasuzuguro rwose se ko wakomeje kutwitegereza cyane umukecuru sha ntarakwicaye iruhande ndakubona mishema ryanjye mwana wanjye ubwo se ushatse kuvuga iki mukecuru ariko uzi kuba warigeze kubona umwana muteruye anyigira angana urwara ubundi ukamubona yicaye imbere yawe yitegura kukwereka abuzukuru ese nibyo nibyo birizihiza rwose kandi burya ngo urubyaro ni nko kuzuka iyo ubona urembera utazasiga ubusa wumva bikunyuze gusa urarembera mukecuru yave nimusigeho none se ubu ndabyiruka icyakora ni ukuri mbuze pare yimba mbafotoye ariko noneho uragira ngo utwisekereze ngo badufotora si iyo foto ukazayimaze iki mukecuru nawe nayimaze iki se bana bahe bano bana nawo nayitegura ubu se urabona tumeze gute icyo mbona cyo ni uko muberanye nk'agaseke n'umutemeri none se ndabeshya ariko kutagira undi mbereka ahubwo ni ishyano rwose wambu undi ne nkamubereka none za gaseke n'inde mutemeri n'inde mama namwe nimwibwire muri bitambo mvuga se janta nta gaseke cyangwa uri umutemeri wose urabona ndi iki ndabona uri agaseke gapfundikiye
twari byo koko se musite tibana ba ubwo nibyo twahozemo tuba duseka mu kecu amazi bana ba karame bahaye umugisha wa kibyeyi muzabonera amata hepfo no haruguru y'inzira shenge muzabyare mu byaje inka muzagira abana nibibatunga murumva turabashimye maze gaso ndakumva nawe shantari mwana wanjye neze yombi muzashyira hamwe buri gihe burya ngo inama itavuye mu kirambi cy'ikirago murumva turumva ikindi musahore mu rwanda ishyaka ry'umuryango icyagira umuntu umwe mu muryango gihungabanya muzajye mucyamaganira kure muranyumva turumva rwose mbese muzahagurukire rimwe mwese nk'abitsamuye shantari nawe rero kugira umukazana nkawe ni nko kugwa mu kirombe cya zahabu murakoze nk'umubyeyi mufatiye iry'iburyo urumva yego kandi nanjye nizeye ko hamagara yanjye azaba atewe hejuru usanga ubuka bwangu aho urahumvise gaso mbese ndagusanga uzambere ndabaga gusa ushatse kuvuga iki mu kecu ku buzima bwacu sinzi guhitamo ahantu watuje se mudara sha umva ko bagira ngo ikifidusi yemeye ikibazo nsigaranye gusa ni kimwe abantu hamenye ute umva mudara zera narazengurutse nyine nshakisha ahantu dushobora kwicara twese akatugwa neza aka kazi kigasohoka mu gisenge cya zingaro niko numva ngongo iki usetse ishyize vidusi ubwo se ntubyumva ugiye kuvuga binga ruvuga zinga yamaye niko bigenze se ahubwo hariyo tuza kuba arizo twasabye bakazidushyiriraho kandi ubwo watuma ndakara urakazwa n'iki se urashaka se gushingira kuko mvugishijwe ngo uvuge ko umutindaro uti icyo ababaye oya se kandi wampaye saro ntabwo uri umutindi wumvise ariko ko nsigaye nkwirahira uramenye ntusigere gusa ucikwa bivuga uri kumwe n'abandi bantu utazandaburira n'amasezerano twagiranye ariko ubona ndi umwana koko kuba naje na moto sukaze n'imodoka kugira ngo atagira urabukwa ntacyo bikubwira sha kora erega ubunge niyemeje kuzajya nkukorera icyo wifuza cyose nuko sha usibye ko usibye icyo ufite reka tubyihorere mudara ariko nawe nta byawe kubera iki se mudara uti nzagukora icyo wifuza none nifuje kumenya icyo umpishe uti tubiriye ibyo babyita kwinyuramo ubwo nyine nanjye ndamwaye nendaga kuvuga mbese ko rimwe na rimwe ahera ibyo ngukorera kuko ngukunda ariko ntabyemera ubwo se ibyo utemera ni ibiki fiduse ko kwemera guhisha ikibazo cy'urukundo nkufitiye biramvuna mbikora ntabyemera rwose mudara ariko uzi kutagira uburenganzira bwo kuvuga icyo utekereza aha urampishire ntuzagire ubwira ko nishe uburenganzira bwa muntu bw'ibanze wa karama sibyo icyo nicyo dupfa kandi mudara mvuga ibikomeye buri gihe ukabigira urwenya ariko urwa rukwavu ntibagombye kuba baruzanyira umva kandi ngo uranga ko nsubiza ugahungira ku rukwavu aha nyamara rwagombye kuza ariko mudara ko gukundana atari icyaha kuki tugomba guhisha ko dukundana kandi imana yaraduhaye umutima ukunda koko ese nicyo washakaga ko tuganira ujya kuntumira oya usibye ko nacyo gifite agaciro kuba twakiganiraho bikaba bitaba bibi niba atari cyose wifuzaga ko tuganiraho nyirizina ikindi niki ngo tukiganireho ijisho ritaratukura kuba se umuntu yanyoye bimubuza kuvuga ukuri sinumva ngo nusindasinda ibyo asanganywe nizera ko udashaka kugaruka kuri cya kibazo cy'inzu uheruka kumbwira nakubwiye ko ikintu cyose cyarabura abantu bakinjira mu buzima bwite bwacu ntagikora ese kubitsa imitima cyane fidusi mbwira ariko aho kunigwa n'ijambo uzanigwe n'uri bwiza nibyo nyine sindabivuga ngo ikira burya rero urukundo rukora ibyarwo urashaka kuvuga iki subwo wabonye undi utase nicyo wampamagariye kumbwira fidusi bishoboka kwiza babi yaba agiye gukurikirwa ye ngo ngo iki
wejakana igira hino hano ndabivuze giye mugenga niko bite byawe ibyiza nibiba ahubwo uwo wicaye kumera y'urubaho nicaye kuyindi kuberiki ko mukabara umuntu ari uhitama aho yicara se mugenga niko byagenze nyine ntabwo ari byo ariko ubuze kwinaha batwijisha wakwicara ukwawe nanjye nkicara ukwanjye hagira umunyamugereko wicara hagati yacu ahora ari ko muri kontwari no muri n'umunyamugereko urimo apfu n'umugereko ikibazo abacuruzi ni nka rompuwe harya rompuwe zisangano ry'imihanda ja n'abacuruzi ni kimwe bakira buri wese agahita akajya yajya none se sha wabonye ko ntawe umenya aho bwirageze warezi ko nagukangura waraye mu gihe uri mugereko none ko kirya gihe wakangutse nguhagaze hejuru nagutwaye ikija ntacyo wantwahera bose nibyo none ze byari binaniye kugusiga igisura kora mu ntoki zanjye rero karya ibijumba iri cupa nirirangira umwe n'irindi gahuna umweto urakoze cyane rwose ubundi se waje no kubera iki umbabarire jyewe mvugira hanze nk'induru ubwo ntiwahunze bene wacu nk'uko nahunze bene wanyu sha niko byagenze cyokora none se nyabo nkubeshya karya ibijumba rero tubisangire ariko birasakeje koko kubona umwe yaje ahunga bene wabo wundi none tukaba turi kumwe duhuje ibibazo koko uremera ko umwe ashobora gufata undi nk'impyisi y'iwabo harya impyisi y'iwanyu ngo igira ite sha kurya ikurundarunda kora hareba none hagati yawe n'abanyamugereko batwijisha bakatwima n'akazi ngo twicwe n'inzara urumva nahitamo ndeja igisubizo kirumvikana nanjye nahitamo uyu wacu se mugeye ndakumva mwirashakana harya ubu nta kuntu twakwegerana kandi wasinze sha ubundi se ubu ntitwegeranye banyumvise nawe ariko mugiye icyo navugaga mbese n'ubundi utanga amafaranga y'ubukode ku ruhande rumwe nanjye nkayatanga ahandi aha none hanyuma se byo tudakodesha inzu imwe hakumara ubusabusa bw'udufaranga tuba twabonye twibeshya kuye ndeba mu maso ibyo uvuga ubikuye ku mutima cyangwa ubikuye mu gifu ukivuze hari ikigo wizana urwenya ariko ndakomeje mu gihe nawe uri urwenya cyangwa ubwiye ikintu cyumvikana ukavuga ko ndi urwenya uzi impamvu uri urwenya urayizi niba guha irindi cupa zana irindi cupa washa batamuri ndakumvise imbwa zaraye zizungura ku rugo se nawe wazumvise shema uziko hari zari umukumbi uvuze ngo iki arya bavuga ngo umukumbi w'imbwa si wowe ni umushumi yewe cyakora zari nyinshi ibyo ari nka kera umuntu ari kuvuga ko zikungura arasa ugira ngo hari ikindi cyazikuruye si ibyo ibyo byagiye bigwa hasi muri ya resebusiyo twita umwana izina yego rata uziko byari byanyuye karibu karibu samusoro sitari y'ishema komera komera bite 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 nawe batamuri ni byiza uze ko twaraye tukubuza mu rubanza rwacu samusoro uzi ko nta byawe kubera ko samusoro ntiyabura mu rubanza rwacu bishaka batamuri si ugira ngo ibyo uvuga si byo shema none se byagenze bite ko ryaba ari uwarirayira dore ejo nagize n'inya mba ntarabukiye iriya za nyamitinsi hari gahunda nari mfiteyo kare nakorera ikibazo si icyo uko biri kose si kuri ku buryo nibura ntajyaga kugera hano ibyo mwarimu bigeze hagati nuko mu kugaruka rero ugwa mu mvururu imvururu zimwe zikomeye ariko yewe ziriya nshya zamugere ko ndazizi rwose wahuye n'ingorane w'agacwa kandi twanakurangaranye di batamuri wamurebeye kuri kaga samusoro hano ejo twari dufite akagwa kengetse pana bimwe bafitira
none se mwaraye mukamaze akarare shama nawe ye nawe zingira ngo gasigaye nakanyira urugo none banza agira ubuntu nka bwa bundi bwiki aya batamuri icyo nakwima Samusoni kirakameneka kazane nawe gotomera rwose yumve ibiro byacu ko byayemeza bize koko ni burutagwe mu mumata hagati Samusoni sugira ngo useko byari bigiye kugenda usibye ko nahuye n'abajyanye inkomere kwa muganga bakampa makuru ashakije izindi nzira aho rero kuzima bwacu n'ubuzima bwacu ubwo byabaye ngombwa kuca inkera mu cyamo rero niko gutinda ntubaze kuriya abantu bakomeza guhutirwa muri aya makimbirane ya mugirigo ngiye barambabaza rwose wahora n'iki ijuti kakagwa uze ko gasomeka karasomeka byo sinakubwiraga kashimye urubetezi nari ngiye kubaza ngo umunsi mukuru wagenze ute none kakagwa kanyibibanga wagenze neza anagenze neza byo byagenze neza cyane rwose abantu bafite ibyo kunywa n'ibyo kurya se bahuzwa n'igikwishimo akazi na mwahitiye mu mwana se nakahe batamuri naramwise nayo mubwira uri nyina None se uhirwa mugenzi wagize icyumuntu amiza kigi? Namwakire papa nta kibazo. Kunyakira se n'ibyo ubwiriza inshuti yange papa kigi. Eze yabitunganije. Nabikoze. Agize ngo yakurebesheje amaso gusa. Iwanyu se ni amahoro hirwa. Ni amahoro rwose. Ndabona warameze n'ubwanwa. Uzajya umenya rero ko ahaje ubwanwa ubwana buhava na kigingi uyu ngunjya mbimubwira. Wameze ubwanwa agomba kuba umuntu ushyira mu gaciro kandi ushyira mu kuri. Ubwanwa se nubwo butanga ushyira mu gaciro papa. Nta badamu bashyira mu gaciro se kandi ntabwo bagira. Wowe wakuze. Ariko uzi ko munsinze. Ariko uko biri kose icyo nashaka kubabwira mwacyumvise. Twacyumvise. Kandi nk'abato rero mujye mwigira ku byo mubona. Urumva nimubona nk'ibibazo byokamye imisozi yacu dukomeje kurwana nabyo ibintu biba bijya gucika hagati y'imisozi yombi habuze imitekerereze yagutse kigisi bimwe duherutse kuganiraho ese mujya mubiganira najyaga ngira ngo muri bato bo guta umutsima ntimuzi kurambura amaso ngo murebe cyangwa se musesengure ibintu mu minsi ishize twabivugagaho rwose twavugaga ko habuze imitekerereze ishyira imbere inyungu rusange kurusha inyungu z'abantu bwite cyangwa izaho bakomoka ntiwumva se koraha rwose icyo kintu rwose cyari cyarabuze pe imitekerereze nk'iyo kandi irasenya murabizi nta n'ikindi yakora ahubwo uretse gusenya ariko noneho si yo habayeho kuvutsa abandi ibyangombwa by'ibanze aha ndavuga nk'umutekano imibanire myiza hagati y'abantu no kugira ishema ryo kuba uwuriwe urumva none birumvikana ko nta kuntu bitagira inkurikizi zoroshye se ahubwo zikomeye cyane ahubwo cyane ariko erega biri mu miterere ya muntu kutihangana guhohoterwa ubwo se hari uwabikundara iyo abantu bihatiye gushakisha uko nta wucikanwa bakumva ko basangiye kubaho babasha kurwanya imitekerereze isenya ahanini isozwa n'ubugizi bwa nabi none ariko iyo habayeho ko abantu bavutswa ibyangombwa byabo by'ibanze amaherezo bakora uko bashoboye bagashakisha ibisubizo kandi ikibazo ni uko hanini umuntu wazingitiranywe ibisubizo abishakira mu nzira mbi aha ingero se ziri kure ni nyinshi byo rero erega no kwishura aho twigaga mu buhamye twabonaga mu rwego rwa club ibyo twabisangagamo ntiwumva se niko bimeze rwose iyo habayeho kwikubira ku bijyanye n'ibyangombwa by'ibanze buri wese akenera amaherezo ibibazo bikomeye biravuka pe ariko murabizi ubwo mwarangije amashuri mukaza muri twe ku buryo buhoraho nuko uzajya muzana ibyo bitekerezo mu nama tujya dukora rwose mukaza rwose mukafata ijambo urumva rega nimwe muzabasaza b'ejo dawe si bwo dushaje nawe nyirambe mu by'ukuri udahana nagutakaga washakaga bikomeye se manyu yebaga nyirambe bite uzi ko wa mukobwa wanzaniye ari guhita ruhode wagatwa we yagize ateze kandi najyaga mureba tuze nkagira ngo uzi ko ari isasu ubusasu gusanze inkuba isinzire yagira ngo yitoreye isake wakanyagwa we ubwo se yagukoreye iki cyatumye ucika ururondogoro ahebutse kumbwiza amagambo amwe yakaminura muhina ariko ndamuyobetwa ndagobwa pepe mukesha mukesha uzi
Ahadi ngira ngo bagombaga kuba baramwitenyera rubamba isaho. Ubwo se yagushize isoni biturutse kuki kugeza ubwo umwitenyera rubamba ishaho. Yewe, nibidebide. Ariko mbese nari mu cyake bya kibyeyi. Arakantu katari kagenze neza. Ntiyaca bugufi ngo asabe imbabazi. Mumpamagarire mbaze mubaze ukuntu yaje hano kunkoza isoni. Oya ntabwo ari ngombwa. Ibata twada bidangite. Nubwo arakara aniga tutavuba abagenzi. Nuko noneho. Ariko ntubyumva cyabanze kugatisaho. Nuko ndakomakoma da. Ariko umukozi yagukundira umwana uremeza akaguha kadisi nta kundi byagenda. Hii, nugucisha makeda. None se ko ntaho wakura umukozi w'umumarayika. Twese tuba turi abantu tugomba kwihanganira. Twebwe se abakoresha tuba turi intungane. Ariko uko naho ubundi nagombye kwemeza kumwongera umutini da. Amafaranga 50 cyangwa uravugishijwe mayo. Ubuse ko haza mu ndida wayatoye. Ntugatete dite nyirandi. Ubwo ariko nongeyeho no kumwemerera kuzajya yambara uko asate. Ubundi se hari imyambaro wari waramubujije. Mbese hari idipo yajyaga yambara nkumva inteye icyo nite. Rero mbate ko bangute da. Mukesha! Mukesha! Nuwiki Tedo! Ngo nuwiki? Mubwira se hano ndamushaka ye? Yego ko. Najyaga ngira ngo yarasate. Erega turi hano na nyiranditi. Uraho sero. Erega naje mwikirirwa musarara. Uraho nyiranji. Uraho sero. Amakuru iki kibazo. Ni meza. Mukesha hano nari mutumye. Noneho ndebera icyuma n'ihene nibagira isafuriya nzanye hariya. Ese si iki se ngo? Sero. Ese tarako. Ndambire mwumva se umuntu ugiye kubaga. Ikibazo ni ukuvuze ko ukeneye icyuma n'ihene ngo bibagire isafuriya. Njyewe mwumvise ibyo mwishakiye ibyo rwose ntabyo mvuze. Ngira vuba ari ku manyo cyangwa reka mbyishakire niba uhuze na mugenzi wawe. Sivumba sara cyakunda gatukura nka kera manyo. Bidubu none tamatwe ntago wakanyago. Urakire mukecu twese mukanduti hari tuntu twajya mu nzu nini tukabaro tuganirira ukava muri iyi myotsi nduzi ko gena yimenyereye aya nta kibazo aha niho hiberetse naho ubundi mwana wanje icyo ushaka kukubwira ndakumva urya abagabo bagira yabo niba utarabibona uzabibona aho si impumba neza ariko mbese habigiye baba batacyumva inama z'ababyeyi bagasigara bumva ikivuzwe n'uwo basangiye ikiryamo gusa kandi nta n'inzaratsi bariye. Aha, ego wanzaratsiwe. Komeza umbwire. None rero mukandutiye simvuga ko hari inzaratsi waba warahaye rutaganira unyumve neza ariko ndabizi rwose ko iwanyu ntazihaba. Ashwi, nuzankomokaho. Yo, oya nta nzaratsi nagucira shenge. None rero ntega amatwi. Uko biri kose uzikongana wakubyaye. Nguteze yombi. Ndagira ngo ufashe umuryango kandi nawe wifashe uranyumva. Ngira ndumva. Ndagira ngo wumvishe uriya mugabo wawe rwose ko agomba kugenza amaguru make akitonda. Habaye iki? Ubwo se urakomeje ntacyo uzi yakoze gishobora kuba cyaruha umuryango. None se kutambwira mukecu. Kuki se ahubwo utibwira? Buriya iyo ubonye rutaganira agize atya akajya kuvuga ya ndongo ngo aratanga ubuhamya imbere ya muhima. Iyo agarutse kuki utamugira inama? Niko. Subwo mubwira iki? Nkaho wamubwiye akisama atarasandara akavuga ziga ndetse n'ibyo yavuze ahubutse akabivuguruza igihe kitararenga uraho gusa nk'abasama ariko buriya rutaganira si umwana utazi icyo akora mukecuru ni umuntu wicara agatekereza agafata umwanzuro abona ukwiye uko ubizi si umutumwa ngo wifasha kugira gute ntiwifasha gusara gusa hari ikindi erega mukecuru ku bijyanye n'imyitwarire imbere y'ubutabera nushaka ukura inkoni uriya mugabo yameshe kamwe yahisemo kwibohora umutima akavugisha ukuri. Se kuvuga nk'umukikiye mukanduti. Ikintu gitanga amahoro ku mutima si umuntu yareka kugishyigikira mukecu. Ariko mukanduti, buryo uri umugome koko. Indese. Ubwo kuko urabona ushyigikiye umugabo wawe ko azajya kuborera mu munyururu. Koko mukanduti, nicyo mvu ushaka. Nyiriwe. Kuko ari umupfu gusa. Ucishijwe mu gitumva. Inama. Oya. Ubwo urumva ibyo nta muntu wakomeje kuvugisha irembo. Nakazi ke we umva. Yewe usuze. Mugakwaya.
Mukandu timwiriwe. Wiriwe neza gakwa. Komeza ni duheje. Ese ugira ngo ndatiye nano ko mukecuruza ni nka bari bandanje hano se aba hari ko nari mufitiye ubutumwa bwihutirwa. Ayiwe. Mukandu ti. Nyamu nagenda ubambire bambira n'ubutuma yinjira. Muyeze ku irembo. Genda ubambire kandi umwinje nyabo. Umwinje umenye ibyo ashakira ibyo ari byo. Yihute yihute tinjira. Yihute. Ngo ngwiki mbuze hirwa ngo muhoberewe ariko ubwo koko nibyo didi cyangwa urashaka kumva katuvuma didi niba ari bya ndi byawe byo gushitura abantu tugasanga atari byo turagupfura umusatsi ushireho ariko se mugira ngo ndababeshyere iki none ni mujya arama ariko amatangazo mureye ko atabimanitse ubuhirwa niwe watsindiye ikizamini cyo kuba ni materi wacu simbasha kubyiyumvisha we tekereza ariko imana iradukunda yego sha Nukuri tekereza ko hirwa zaguma hafi ya club. Ahubwo mari. Uvuze ibyituma nibaza ikintu. Igiki? Ndibaza niba hirwa abaye ni materi. None uko twatubanye byandikwa nitubaje gukomeza kwisanzura no nkuko bisanzwe. Kose byashoboka. Kuki se bitashoboka? Haramutse se abanyamabwiriza amashyi myitwarire kugira agaragara nk'ureshyeshya abanyeshuri. Iyo si impamvu didi. None se ko directeur aba hafi ya club bimubuza gufata abanyeshuri kimwe? Yegora. Mbo, ubwo no gutegera tukareba. Uko biri kose hirwa yawe umuyobozi yagira nashobora kwanga club tubifate gutyo yego ratamari ahubwo se ko club muri mu maraso ayanze byagenda bite ubwo hari nawe yaba yiyanze kandi harwara umutima byanze bikunze sha icyakora kuko bivuze kuri fie hirwa yanze club yarwara umutima ngerero na munyenye mfite nka didi nange ariko si munyenye nuko nyine mu mitekerezo yanjye mu ranekeza ku mpande zose z'ikibazo Njyahubwo ndabibona ukundi kandi ku buryo bwiza. Ubwo se ushatse kuvuga iki fiye? Njye kubahirwa abaye umuyobozi simbonamo ikibazo ahubwo ndabibonamo ingufu cyane. Nibyo? None kuba umubare w'abayobozi bacu bakunda club yiyongereye se ntacyo mwumvamo. Ahubwo we fiye tavuze iby'abayobozi bakunda club nibuka bayirwanya. Aba Fabiane rwo gushaka ni materi no gushaka umwarimu usimbura Fabiane byakorewe rimwe na makuru ko zamusimbura. Uko biri kose buriya naboneka directeur azaduhamagara mu kibuga bitubwira nkuko asanzwe abikora. Tekereza rero bibaye nka bimwe ngo birukane ugugune gufuka bakazana uri mirabungu. Ngo si byo ushatse kuvuga iki? Fiye tese urabwira didi uciye mu migani ugira ngo arabyumva. Ntukampinga ariko mare wundi ushobora kumva imigani none si urabaza iki ntugaragaye ariko nawe menya byose nibwira ratafiye nibazaga nti Fabiana aramutse asimbuwe n'umurusha imyumvire ifunganye ibintu byagenda bite nawe bakamwirukana igisubizo se n'igihari ahubwo mwabonye n'ikindi iki Fabiana nubwo yamwirukanye aracyagenda agenda hafi ikigo nari nyize ngo ninjye ayibonye ngenyine kandi ubwo mu banyeshuri abayihugikana uyu arembuza uriya biriya ni iki Se didi ko hari igihe mwabyumvaga kimwe wazitora tuje ukamukubita icyumvizo kari byo Ayiwe Anastasia eh natawe mwenda wo gacwa we ye usa nawe tahera iki ngo wataye umwenda na utaye rwose ngo kunyagasade mwenda buhese ko mbona wambaye no w'imbere nta gitenye Anastasia wigira ibitwenge gitaye semana yanjye we Erega buriya ntabwo uri kure. Uri hese. Uri mukwaha kwaye. Awe. Anastasi. Uri wa mbere rwose ndakwete. Ariko si ubundi umuntu atumwenda wambaye. Wawe utoye uranyihorera. Sukuru na barake nkuru hari ukuntu ntare guta umwenda. Yewe. Ese utazibara ninde rita we. Nta utazibara. Uzi kubona ibihe n'ibihe abantu bahishe amakuru nk'ariya mu nda none bakaba bariho bahambuka bakavuga yewe niko koko kunkonihera igihe bayivuze ukuri cyakora harakaba habizerwa nyagasani pe rwose wumvise Anastasi uzi ko byageze aho byose bigahinduka abarira abahobirana abitse imitima yewe Ari kuzi kubona umuntu yari yarayobewe irengero ry'ibintu bye byasahuwe maze akagira atya akamenya ko byatwawe na kanaka kandi yiteguye kubiriha yo nibukije yuriya na waka ari wowe wanza marira mu maso ari wowe senya busa wabigira ute akundi nyine niba sabasahuye butike ya bakayeza bamenyekanye urumva hatari ikizere cyo kwishyurwa kirahari rwose yemwe
Uri ruko byibaza. Ariko bazabyishyure wa. Bazabyishyure ku kibi n'ikiza. Ariko se numva ziboninde. Ariko nakomeje kumva umuntu uhamagara. Naho n'igihe imutwirukira. Ni muhagarare mu ntokoreye. Niki kikugiye mu jisho se gihaye? Ushaka katsi hariya. Nakanyariye ryinyo. Akanyariye ryinyo se kabaho gihaye makwa bakanyariye jisho. Mwiriwe ariko. Mwiriwe. Uraho gihaye. Muraho neza. Nikoye. Tungwa akanyariye ryinyo kakugiye mu jisho. Yewe, ahora n'icyamuno. Ngaho rero hakanura tugutokore ka turore. Apo. Nahaba beshaga. Ariko gihaye. Urabona ariko wabaye. Akanyariye ryinyo se kabaho nyine. Nese kabaho. Yewe. Nagira ngo mundinde. Mbabwira ubutumwa mbafitiye. Ubutumwa? Buvuye hese gihaye. Soko bameze ariko. Ni ubutumwa rero. Bumeze bate buvuye hese gihaye. Tubwire. Bumvuye ku mutima. Reka ye. Ndabakunda. Mwese nibwo butumwa. Se mwaretse nk'abasoma di. Cyose ubwo nibwo butumwa. Ariko gihaye nibwo butumwa. Nubwo ndagarukira ku matama gusa. Igira yose sigaho ariko wabaye. Oya ndanabateruje. Rita zamura amaha rwose. Igira hagerure. Igira yabaguterure mama ngaho ni. Muri ibiki konyo wo guterura? Yizira ratanesase. Reka mbisi. Enga no musome. Oya tore kuragihaye. Igira yose ki. Cyago ko mana. Ariko tatawambye. Sisiki sigaho. Yayi mana wa rwose. Uyu mugabo ni muzimara? Oya shinyagorera. Wose urabona naba muzima gute kandi mwarantwaye roho. Ariko yewe bana. Tondese. Ndariko yitonda ni rego kumana. Ndo ndatuma ariko kabiza ukanye gakiruhanje. Arashaka. Tuhenga. Ego kujye. Nase ngo udukundira icyo ubundi gihaye. Igira ariko ndabanza uvuga icyo udukundira. Icyambere. Mora abagore beza bo mutima. Nuko di. Yee. Ikindi rero mutanga ubuhamya neza. Ntacyo muhishe kandi ntawe mubeshye. Burya se urakurikira gihaye. Tuba tubona wibereye n'iya. Ngo se se masobanure. Eh, uradusobanure n'uko ibimaze ubwenge. Ngaho namwe nimwemerere tubyumve kimwe. Iki se twumva kimwe? Kwine giko. Wino gukamate kwino gukamate numve nawe urumve kose wowe cyangwa se kandi rero urasanga twembe tubifitemo inyungu inyungu gaho da none se nawe uruje kwikoresha imisatsi Josia ubwuzi ibintu umukobwa wansutse yankoreye imero do nta menshi ureba yashoje atazitwitse ubusa ahubwo yabigenje ata cyangwa yakurangije bwije Josia yego bwari bwije ariko si yo babonye batabasha gukorera abakiriya ko babyifuza kuki badafunga ngo bataye uko biri kose reka twizere ko kugusubiramo nta mafaranga baguca ngo bayanca bakwibeshye sha bagize ngo ndakine kuvuga ni ugutaruka ariko ngeza amahirwe ndakubonye Josia nsobanurira gusobanurira iki burya bwose wanyangishaga akazi kuri radio Mugereko ugambiriye kukisabira kiwe Josiane ngo se nibyo warose cyangwa Mbabarira Josia, urabizi sinjya mvuga amateshwa. Urashaka kuvuga ko yavuga arinde? Jyewe Josiane? Si ibyo mvuze ariko. Naho rero mfasha hasi. Niba warafashe umwanzuro utatekereje neza, ibyo birakureba nta mpamvu yo kumvanga mu byawe. Ariko ibyo mbwira ko nabyibwiriye n'uwo wagiye gusaba ngo agufashe kubona ku kazi urarwana n'iyi. Ariko ibi ni ibikira. Uwo se ngo ninde? Reka telefone mudaraza none habigusubiriremo. Ariko urashyuha. Oya, mu telefone. Ahubwo noneho hari ibyo nsobanukiwe. Ibiki? Kumbi, niwe wagiye kujajwa kuri mudarazo ntaramanye. Reka tubireke basi tutiha rubanda na fidusiri akavaha twota. Icyakora warantunguye sinabura kubikubwira. Ese ko mwaheze hanze? Ni hano mwazaga cyangwa mwihitiraga? Ubwo twaba duhita bwose twaca ku muryango tukagenda nta kugusuhuza fidusi. None se mwari mu kikuna baraga musa nabenda gusumira. Ariko warebye nabi. Twajyaga impaka ku buryo twisokoresha. Josiane hari n'ahantu mwamusutse ntimwamurangiza neza. Karibu rero. Josiane. Wowe ntugire ikibazo turari gusura. Nizere gusa ko tubabarira rimwe na rimwe bishoboka ko abana basohoka bacika. Nta kibazo ibyo bibaho.
ariko ubundi bajye bitonda bakora akazi neza dore nk'ubu biba bintesheje umwanya wanjye ngaruka usibye ko no kugaruka nabyo atari bibida none se ubu tuduherukanye ryari ahubwo uvuze iby'igihe duherukane uranyibutsa Fidusi ubuheruka wadufinze ibiki wa mugani Fidusi kuba twari tuje kugusura utindi mu cyumba afite akabazo twajya kwa gusanga bigasa naho dukumira akabazo wari wagize waduhishaga kari gateye gate cyangwa wari wakoze pipi mu buriri we ubwo se mwana yabikora nanjye nkabikora rukazacibwa nande ko reka da nuko nari nifite akashagaye ntashashe gusa nuko nanga ko munegura nta kindi ese se Fidusi umuntu ashatse gutangiza salon nk'iyi naha byamutwara amafaranga angana gute kugisumbajije gutyo bashaka kuzana salon hafi yanjye se wowe mbwira ayo makuru ndayakeneye nukuri yashyize ntabwo yafunguka kubera iki se ayiwe urankanze shefu mashe ryari umura muhora ke ubwo se bikanze ikigumye ukireba ariko shefu nawe muhora ke uzi ukuntu wambaye neza urakoze nuko hari bidashoboka ku gakanzu wari ukwiriye guhora ariko wiyambarira gafite mwihariko ki se shefu njye buriya nkunda amajipo magufi cyane nibyo se koko ni ngufi ko nahita nyivaho umva muhora kera maze yaba nari mfite n'uburenganzira najyaga gusaba abakobwa bose n'abadamu bakora muri iki kigo bakajya biyambarira bireshya gutyo none we ngo urabivaho maze ko nabyo bimuhora ke njye rwose narinze ko ari jipe isanzwe njye se navuze ko idasanzwe ntibikira none se muhora ke karame hari ikintu nagira ngo nkusabire urakinyemerera ubwo se navuga ngo ndemewe utarakimbwira shefu nasanga se wasanga ari iki ubwo sinzi ibyo nari ntekereje se mpora ke turantinya singutinya ariko ndakubaha nkunda kuzi gusubiza neza rwose naho ubundi rero nagira ngo nkubaze niba bishoboka kujya gukorera hari abatamuriza akoreraga kuko akazi kariho kadindira none se wibagiwe ko ntazi gutwara moto icyo se ni ikibazo ni ngombwa se ahubwo ngo ugende kuri moto none se najya ngerayo gute abashoferi barahari rwose ntibarize bagutwara nibyo yesi kandi buriya witwaye neza rero wabona n'agahimbazamusyi gatubutse ntitwara neza ariko kuki udashima shefu kuko ngiye muhora ke nitwara nabi yego uragerageza ariko ushobora no kurushaho njye mbona ntako mba ntageze pe mva sinkererwa ku kazi nta kazi mpabwa gukora ngo ndenze igihe kagomba gukorwamo ntarakarangiza ibyo byose ariko n'ubundi ni kuba ugomba kubikora hakurikijwe inshingano zawe hari igishya wongeraho se igishya yes ikimeze gute ukibwiriza rwose murake iyo bavuze kwitanga ubwo wumva iki koko kwitanga ariko nditanga shefu urabihamye reka nkure ko usubiza agati impembero ariko ubwo nteye urujisho ngaho banza ushyira ubwenge ku gihe ubundi akazi nikarangira mbere yo gutaha unyura mu biro byanjye twongere tuvugane Nyiranda Colon ongera usunikira icyo gisuperi shikira muganje mwiza ese ko noneho wari ushishikaye mbara ubuke aha wese wabyoroheye ongera unyuzurize ikirahure ahubwo nabundi suri rigumbaza ngo ko ndya nshishikaye nuko biryoshye hari ikindi gisobanuro ukeneye se yewe cyakora ko biraryoshye usetse iki se nyiranda nuko na foyitama ngo foyitama se ni ikibazo ubwo mba nibutse uba wibutse iki se reka ngusukire ubwo watinye kwiyongera ngo aha ndacyakeneye ku urakoze maruke mbese uriya nari nibutse ukuntu wigeze kujya wanga gufatanya n'abandi gukorera hamwe mu kabande hano ugeze ku musaruro uranuma none se ku bwenge ngo buze ubujije buhise nyirandatwara icyakora uvuze neza none se njye aho mbeshye oya ntubeshye hazima bibare guteka rwose nawe bibare gushima muganje mwiza njye rero biriya byo gukorera hamwe kurya wabonaga mbitsimbararaho wowe utabikozwa hari ikindi gisobanuro nabibonagamo wese urashaka kuvuga iki none se mbara ubuke ubu niwe amaze kubona ko mu gukorera hamwe tugambiriye intego imwe twatangiye kugana mu cyerekezo cyiza cy'ahazaza hasangiwe ngaho mbwira uko ubibona se urabona guhangana byahozeho bizagaruka
Reka biragatsindwa ahubwo nibikagaruke. Nshimye iryo rwose. Amahoro yubakwa buhoro buhoro rero. Ariko agatambwe kose kakaba gafite akamaro. Iyo abantu bari mu cyerekezo cyo kureka guhangana ahubwo bagatekereza kuzuzanya nta kubisa. Yewe njye nyuzamo nkibuka hambere hashize nkumva. Erega ibintu byitwa n'abantu kandi bigakizwa n'abantu nushaka wera urubivuge rwose. None se ntibigaragara. Ariko noneho kugira ngo icyerekezo kibe cyiza kandi kibe kidasubira inyuma, hari inzira abantu bagomba kunyuramo. Hari ibyangombwa by'ibanze biba bigomba kubahirizwa. Umuntu aba akeneye umutekano. Udafite umutekano ntatuza amaherezo akabuza abandi. Ndabeshya mbaruhuke. Ikindi kandi burya umuntu aba akeneye kwisanzura mu mibanire ye myiza n'abandi. Ubundi agakenera kugira ishema ryo kuba uwo ari we. Ibyo buri wese akaba bikeneye. Ibyo byose se buri wese abashije kubironka, ntihagire uwumva afite ipfunwe ryo kwibasirwa cyangwa gukinagazwa se. Amakimbirane niyagenda nka nyombere. Nk'inzira turimo rero. Nidufatanya twubaka twubahana se, tuzahuzwa n'iki kugera ku mahoro arambye. Amahoro arambye rero nyirandatwa. Kuba ashoboka byarashoboka. Arashoboka. Kandi biragaragara kuko bisa naho ariyo tuganaho. Nibyo rwose. Ariko rero iki? Kuba inzira isanga amahoro izagomba kumpagarika imbere y'abizerwa. Birangoye sinabiguhisha dusangiye ikiryamo rwose. Wabonye ukuntu umukobwa wacu kuri abo badisenera? Urabivuga se urabizi ishema? Abana batinda gukura se? Ejo bundi akaba ari we udukangira inkoko nk'ibihora. Ko rero nawe uzaba uvuga wirya umuhamagara buri kanya. Imuhiza endadi ariko mediatrice ari hera. Rero birashimisha kubyara ugatuma. Ariko Imana inyumve neza sinishimira ku bataragize amahirwe nkanjye. Ariko hari ikintu nari nibyo kumbwira di. Kise shema. Uzi ko ejo narabutswe mu isoko abantu bameze nka Kananga n'umugenga bari kumwe? Ye, yese birashoboka. Nyamara narababonye. Mu isoko rwagati. Niba ari nabo wabonye, wenda umwe yaratambukaga undi nawe atambuka, umwe ari hafi y'undi. Mbese ukaba warababoneye hamwe aho kubabona bari kumwe. None se ko nababonye baganira. Mugenga na Kananga nzi? Baganira. Kuki? Keretse ahari ingurube yarebye hejuru. Ndebe Rose ari kunywa ishema. Kugira ngo ndabona neza. Bwahirwa akira. Inkono ndaba nyishyizeho umupfundikizo. Ndakabishirire rero. Akahuma yewe. Umuntu utetse se imyaka 40 ingahe. Halo? Bite sha. Ishema twavugana kampinga ngo ubwo nkwitabye ntese birashirira. Ishema mukahirwa ngo niba ufite impungenge fata indusho. Ukomereza aho nari ngeze. Nabitekaga. Ngameze ate? Mbasha mukahe. Ndagukumbuye. Nakumwese ndabakumbuye byo gupfa. Yego sha. Turaho n'akana karaho. Uguze uko twamwise. Twakise. Umuhuza Shema Mediatrice. Nibyo. Ishema ngo umwana twamwise neza. Mubwire ngo noneho uyu munsi ari buranga tutatu. Halo? Sha nta kibazo mfite rwose. Akasha! Nzamukurikiza amaze imyaka 3. Ngo? Aha, twese uko re. Gashema tubanza kubyumvikanaho. Yarambajije ngo umuhuza tuzamukurikiza ryari? Mubwire ngo hari amaho. None se sha mukahe, ubwo se sindakubaza yahe makuru ndeka yahe? Gasore, duherutse kuvugana muri iyi minsi nta kugusuhuza. Yarandahiye ngo we na Shantari birakeba. Nanjye nirwanaho bidashiriraga. Kundi kirashema. Umurega nta kibazo. Umva da. Ishema aronsimbuye ku nkono. Wareba. Ko nazi guteka batamuje. Byange biba binuriye.
She's a hummingbird.